z'urukundo singishaka kuzumva kuko zinyibutsa byinshi byahashize. Uko umutima utera niko ndushaho kukubona mu rukundo rwacyo ruzima. Ese ni iki kibitera? Wari wakumbura umuntu muri kumwe birumurika kwica kandi utari wenyine. Can we go back aho twari turi nkumbuye uko twari tumeze? Can we go back baby, can we go back? Ibihe byiza byacu bindi ku mutima ongera unyegere maso ndema agatima. Ibihe byacu turatangiye rero. Hello friend bakunzi ba Goddess Power, nk'uko bisanzwe mbahaye ikaze. Ni ukuvuga ngo hari uburyo ubana n'umuntu noneho mwabana igihe icyo ari cyo cyose ugahora umeze ngaho uri mukiriye. Ni hahandi ubana n'umuntu mudahuza igihe icyo ari cyo cyose mukaba mutahuza n'amaso. Ese umuntu mutahuza amaso mwahurira ku kinini? Muri bakuru ni ukuvuga ngo umuntu mutahuza amaso iyo muramutse mugeze mu buriri agutera ingokora kandi zimbeho yo mu buriri. Mu gihe ukiri umusore ntacyo byari bigutwaye, ariko ubu ngubu iyo mugeze mu buriri muterana imigongo. wamubwira ati hindukira, ati wapi, atari kukumba nahashe ko nta kintu mba ndayakoze, ni kuko udahindukira. Mugatangira mugakubitana ingokora. Ngaho tikutiku ya mu gitondo, gaca mu gitondo umwe akazindukira mu kazi undi agasigara mu rugo arakaye. Ni ukuvuga ngo ubundi nimuzajya mwumva indirimbo mujye muzivanamo isomo. Hari aho bigera ya magambo mwajyaga mubwira ati je t'aime, no one like you, I love you, sweetie, shushu, honey, bote, icyuki cyanjye, ayo ngayo yose akagenda akaba amateka. Kandi mu by'ukuri mu gihe mwakabaye mwabana ibyo byishimo mukabihorana, ndetse ku buryo umwe yaramutse ahuye n'ikibazo mugenzi we asigara ababaye. Ariko umuntu mubanye gutyo sindishwa neza yuko agira ikibazo ngo ababare. Nyine ntago yabwira abantu yuko bimunejeje, ariko dayo uramutse uhuye n'ikibazo gishobora gutuma ujya kwa muganga ukamarayo amezi 2 bitewe yuko mutigeze mwishimana, ni ukuvuga ngo haza abandi bo gukora akazi. Noneho uramutse upfuye hari umuntu mwabanaga gutyo mukundanye gutyo mw'ubwo buryo nyine aho ngaho umwe aba afite irungu n'undi afite irungu. Iyo uramutse upfuye uri umugabo, umugore wawe cyagiye nyine ukiri aho ngaho roho yawe ikizerera aho ngaho, cyangwa se ikiri aho ngaho iri kureba uko imihango y'ikirori cyawe cya nyuma kigiye kugenda. Ujya kubona ukabona babagabo babandi nyine wari uzi nk'inshuti zawe bitewe yuko umugore wawe mutigeze mwumvikana. Ujya kubona ukabona nibo bari kumukora ku rutugu bamubwira ati pole humura, arega ntugire ikibazo, nubwo agiye natwe turahari, tuzagukora hatagukorana. Niyo mpamvu akenshi na kenshi mu gihe udafite ikintu urwanira ntuzigere ubabazwa n'icyo wahombye. Jya ubera umugore wawe icyitegererezo, jya umubera urukundo nyarwo akwiriye kuba yakifuza, jya umubera ubuki adakwiriye gukura ku rurimi, jya umubera ikintu atarambirwa, jya umubera udushya twa buri munsi, kugira ngo basi nibura mu gihe murimo ahore afite ibyiringiro byo kuzakugumana, kugira ngo igihe Imana noneho izaba inagucyuye ivuze ati ndagucyuye, umugore wawe ntazigere abona undi mugabo ugomba gukora ahantu utakoze.
ibi ngibi impamvu mbibabwiye ni uko nzi neza yuko iyo ubanye n'umugore mukabana mudahuza muterana imigongo mugira ute nta bintu muhuriyeho ku isi ndi mwishima ndetse no mu ijuru ntabwo mwakishima kuko muba mutarigeze mwuzuza umugambi w'Imana wo kubana mu mahoro muba mwarabuzanyije amahoro bikagenda bikagera kuri ba nyoko bukwe nabo mukababuza amahoro bikava kuri ba nyoko bukwe bikajya mu ubuyobozi bukabura amahoro umuturanyi wawe akabura amahoro biteye yuko ahora mu bibazo byanyu bya buri munsi igihugu kikabura umutekano bigukomotseho bityo rero no mu ijuru nta mahoro uzagira biteye yuko mu ijuru ibihambiriwe mu isi no mu ijuru bizaba bihambiriwe bya bindi nyine bitarimo amayobera hano ku isi no mu ijuru bizaba bihambiriwe bityo rero ndagira ngo ngubwire neza yuko ntabwo ndi pasiteri ntabwo ndi pasiteri nta nubwo ndi mwarimu ariko kuri uyu munsi rero tuba turi kuganira muba mugomba kubimenya ndagira ngo ngubwire neza yuko niba utameranye n'umugore wawe neza ucunga ku ruhande rwawe urebe impamvu mutameranye neza ndetse n'umugore wawe niba mutumvikana nawe acunge ku ruhande rwe bitewe arebe impamvu mutumvikana izo mpamvu muzishyire hamwe mubashe kuba mwazikemura kuba afite inenge nawe ufite inenge ntabwo byakabaye ikibazo wakabaye wazana inenge yawe nawe akazaniye mukabasha kuba mwazikemura maguru mashya bityo rero nimuramuka mwubatse umuryango muzima mukagira urugo rurangwa n'ibyishimo abana banyu baziga neza muzikokora kaburi niyo waba n'akazi ufite muzikokora umwana wanyu yige neza kuko muzamushaka kumushyira ku rutugu atari ukugira ngo mumwumvishe umunyenga ahubwo ari ukugira ngo mubashe kuba mwamwereka ibyo mwe mutabonye reba abagabo benshi bacikije amashuri usanga ari bo bashashana kugira ngo abana babo babashe kuba bakiga bige ngo basoze biteye yuko bazi yuko kutiga ari bibi niba utarize rero uba ugomba gutuma umwana wawe yiga noneho waba warize bikaba akarusho none akenshi na kenshi abantu bize hari n'igihe batuma abana babo batiga ku mpamvu izi n'izi yarize ariko ibyo yaharaniye kuba yageraho ntabwo yigeze abigeraho ibyo ngibyo rero bituma abana be batiga ariko naho akagerageza kubashyira mu myuga igiye itandukanye kugira ngo bubake ejo habo hazaza heza urumva rero niba utarize ntabwo wakumva yuko umwana wawe yakiga umwuga bityo rero niba warize ukaba ushaka yuko umwana wawe yiga umwuga bagomba kugenda akiga umwuga akiga ibintu byinshi bigiye bitandukanye kugira ngo ejo hazaza h'umwana wawe hazabe ari heza niba utarize rero nawe ukora ibishoboka byose kugira ngo umwana wawe yige ejo wenda ashobora kuba umuganga cyangwa se akaba umupolisi akaba umusirikare akarinda igihugu aho kuba umujura kuba hari ajujubya rubanda akazasazira muri gereza ibyo bintu ntabwo biba bikwiye ikindi nakubwira iyo uramutse uriho wigisha umwana wawe cyangwa se utuma umwana wawe ajya kwiga rimwe na rimwe umurinda uburara bwo kuba yazasazira muri gereza mu gihe wowe wananiwe kurera umwana wawe agomba kugenda akajya kugororwa bityo avayo bwa burere bwa kibyeyi nta n'ubuhari abafite ubwa leta ariko bwa kibyeyi nawe ugize ute nta buhari sinakwifuriza rero kubaho abana bawe barebwa na leta cyangwa se bitabwaho na leta mu bigo ngororamucyo baba bagorora umucyo utagerageje guha abana bawe ubwo nagusabira kubaho urera umwana wawe ukamuhereza umucyo ukamuhereza disipurine akabaho akuvomaho ibyiza dore yuko turabizi neza yuko urubuto rwa avoka cyangwa se voka ntabwo yahubuka mu giti ngo ijye kugwa kure y'igiti voka yiguye igwa hafi y'igiti bityo rero niba ufite imico mibi tekereza neza yuko uyanduza abana bawe niba ufite imico myiza tekereza neza yuko ariyo soko abana bawe bavomaho niba urwana n'umugabo buri munsi tekereza neza yuko umwana wawe nyine hazaza he ni gutyo uri kuhubaka niba udashoboye guhahira urugo tekereza neza yuko nubyara umwana wa mbere atazigera ashobora guhahira umukazana wawe neza umukazana wawe azajya ahora yanitse amagufa wagira ngo ntarya kandi koko yarya ikisi kandi atahahiwe bityo rero umuryango wawe ntabwo uzaba uri kuwubaka neza ibyo ngibyo rero mbabwiye muri iki kiganiro ntabwo kirangiye n'ibindi bintu byinshi muzajya mugenda mubimenya
buno mutwe wanjye ntabwo ari ntuza ntari idegede, ikindi nari uwo kwikoreraho gusa, ntanawutekerezesha tukagira ibintu twiyubakira, kandi ibyo mbabwiye nanjye nibyo bintu mba ngomba kubanza kugira ngo ejo hazaza hacyo hazaba ari heza. Uko twasanze isi ntabwo ariko tuzayisiga. Dore yuko iyo udafite ikintu urwanira ntabwo uba ugomba kubabazwa n'icyo wahombye. Niba wari ufite umugore mwiza udashoboye kugurira amavuta, ni gute wababazwa yuko umugore wawe bamutwaye kandi umugore wawe nyine warananiwe kumugurira amavuta? Ubwo wari ufite diyama udashoboye koza yuzuye ibyondo. Ngayo nguko reka nere kubatindira, bye bye, ciao ciao, hasta la vista, naho ubutaha. Imana ikomeze kubandebera icyoroshe, mwe mwarebye ino video ikabirangiye. Bye bye.